ubwisho ni wowe ubwisho urutare nubateho ntacyo tuzaba we ntacyo tuzaba twishe muriye we ntacyo tuzaba twishe kuko twishe muriwe ntacyo tuzaba twishe kuko muriye ntacyo tuzaba hayiwe twishe muriwe turururu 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 abicaye bonyine Ebeneza Imana ibaho umugisha mwinshi watuza kandi Ebeneza twabivuga tuzamuye ibiganza yeme Mana wa Ebeneza haleluya Mana wa twese Ebeneza Mana wa tuzahu Ebeneza Mana wa Ebeneza Mana wa tuzahu Vume we jina la Yesu we mbele na nyuma we ai kushoto kulia we mbele na nyuma kushoto kulia mbele na nyuma we kushoto kulia we kazi kushoto kulia we jina la Yesu livume we jina la Yesu we jina la Yesu vume haleluya izina ry'umwami wacu Yesu Kristo rishyirwe hejuru haleluya wowe utanezerwa mu nzu y'Imana unezererwa hehe nahise nibuka turi kubyina kera nyiri umukobwa w'inkumi nari umukinnyi wa basket nari umukinnyi mwiza cyane ku buryo aho nizigaga ibigo byose byazaga kumfata kubera ko nari umukinnyi mwiza twamara gukina wumva uri umustar ukomeye abantu bose bakureba ukwiyumvamo tukabyina ukumva ni byiza ariko nta kimwe nabonye nko kubyinira Imana haleluya ibyo byose ni ubusa haleluya nubona ababyeyi bangana nkanjye babyina ntukabitekerezeho cyane tuba tuzi aho Yesu yadukuye haleluya wowe udafite aho Yesu yagukuye ariko twe dufite aho yadukuye haleluya Yesu ashimwe cyane njye uvuga Yesu mba numva navuza n'induru cyane kuko harahari haleluya
reka twakire mbera hari igisirimba twarepese ntago twagenda tutakiririmbye yihute nguhaye iminota 2 gusa. Haleluya, byose ni byiza. Haleluya. Haleluya. Reka dufatanye twese duhereze Imana icubahiro. Haleluya. Wow, Imana ibaho umugisha. Kadutambira Imana iminota mike cyane kubera ko n'amasaha yageze. Uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, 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 uhimidiwe. Uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Kama si wewe Yesu ningeenda wapi? Kama si wewe Yesu ningeitwa nani? Kama si wewe Yesu ningefanya nini? Asante Bwana Yesu kwa ukombozi. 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 Asante yo, asante Bwana Yesu kwa ukombozi. Asante we, asante Bwana Yesu kwa ukombozi. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi. Asante yo, asante Bwana Yesu kwa ukombozi. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi. Asante yo, asante Bwana Yesu kwa ukombozi. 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 Asante Bwana Yesu.